Ibihe byiza mwebwe mwese mukomeje gukurikira Deep Secret TV, amahoro y'Imana akomeze abane namwe mwese, kandi nawe ugifungura Deep Secret TV reka mwibutse gukora subscribe kugira ngo utazajya ucikanwa n'ibyiza tukugezaho bya buri munsi. Nkomeze mbashimiye rero gufata akanya kanyu mukadukurikira, ni byiza kandi ni iby'agaciro kuri twebwe. Imana ikomeze ibahe umugisha. Umugabo w'imyaka 56 bamusanze muri ruhurura iherereye mu mudugudu wa mudugudu ho mu Rwesero, mu kagari ka Rwesero, mu murenge wa Busasamana, mu karere ka Nyanza. Yapfuye gusa bitera urujijo, bamwe bavuga ko yaba yishwe, abandi bakavuga ko yaba yaguyemo agahita yitaba Imana. Uyu witwa Munyankindi Paul, umugabo we yabonywe n'umuturage mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki ya 7 Ugushyingo 2021. Nzamurambaho Jonas wabonye bwa mbere umugabo wa nyakwigendera, yahise amenyesha inzego, nazo zahise zihutira kuhagera. Umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa mu bitaro bya Nyanza kugira ngo hakorwe isuzuma. Abatuye muri kariya gace gaherereyemo iriya ruhurura bavuga ko hasanzwe hateye impungenge kuko imbaho zitinze iriya ruhurura ari nkeya cyane kandi zikaba zitanakomeye. Abaturage bavuga ko binashoboka ko nyakwigendera yakoze impanuka akagwa muri iriya ruhurura kubera uburyo yatinze gutaha agahita hasiga ubuzima, mu gihe hari n'abakeka ko yaba yishwe na bagenzi be bamutaye muri ya ruhurura. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze buvuga ko hakekwa ko uriya muturage yaguye muri ruhurura, nubwo inzego z'iperereza zatangiye kubikorera ubugenzuzi kugira ngo hamenyekane icyateye ruriya rupfu. Bizimana Jide uyobora umurenge wa Busasamana yagize ati: kugeza ubu ngubu ntiharamenyekana icyo yazize, ariko RIB yatangiye iperereza. Ngaho nguko rero, reka tubashimire gukomeza kubana na Deep Secret TV. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe, kandi Imana ibahe umugisha. Ni iby'agaciro gukomeza kubana natwe. Nyaboneka namwe mutarakora subscribe, reka mbibutse gukora subscribe kugira ngo mutazajya mucikanwa n'ibyiza bya buri munsi tubagezaho. Imana ikomeze ibane namwe, kandi ibarinde, ibafashe, ibahe umugisha muri byose.